Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mu makuru ya showbiz. Uyu munsi tugiye kukubwira cyangwa se kuguha amakuru aryoshye, ashimishije. Ni amakuru mureba kuri aba bantu bameze neza cyane. Aba ni Fab TV cyangwa se abo twakwita Fabrice na Akansrida. Aba ngaba rero ni umusore umeze neza cyane ukeye n'umukobwa umeze neza cyane. Aba ngaba rero bakaba baragiye gusezerana, ni ugusezerana mu rukiko 25 z'ukwezi kwa cyenda. Ni ibintu rero byari bishimishije nk'uko mubibona, mubirebesha amaso. Ni ibintu rwose byari biryoheye. Tugiye kuba twakubwira amakuru arambuye kuri aba bantu. Ese ni bantu ki? Menya aba bantu abo ari bo, umenye n'impamvu twifuje kuba twabaganiraho cyangwa twababwira ibigwi byabo. Kanda subscribe rero, nshuti bakunzi bamenya n'ibi info, kugira ngo tujye tubana mu makuru aryoshye, yizewe kandi atunganye. Ini Menya n'ibi Info, tuguhaye ikaze. Ni Mfab cyangwa se Fab TV. Fab TV rero cyangwa se umuryango wa Fab TV nka channel bafite bacishaho amakuru agezweho cyangwa se n'uburyo bagaragariza abantu bijyanye n'ubusobanuro bw'amazina buca kuri channel yabo ya Fab TV, ndetse n'ibindi biganiro nk'uko mujya mubibona. Urashobora rero kujya ku rubuga rwabo bakoresha rwa Fab TV wihere amaso. Banatubwira yuko rero ngo badufitiye uburyo bushyashya bagiye kujya baganira cyangwa se babana namwe, mukurikira ibiganiro babaha ndetse n'ibindi by'udushya ngo babafitiye by'utubanga. Fab TV rero ni channel nziza cyane kandi ni channel bagezaho ibintu byizewe, ku buryo ngo bafite channel bashobora kuba basobanura buri zina iryo ari ryo ryose kandi bigahura n'imyitwarire n'imigirire ya muntu. Uyu Kansirida rero, nk'uko mumureba, ni umukobwa umeze neza cyane, ni umukobwa mwiza cyane, aho ku myaka yiwe rwose yaje kuba akamanika, akaba yagiye hehe? Mu murenge, akaba yasezeranye n'uyu mukunzi we Fabrice. Bari kudutegurira cyangwa se twaganiriye nabo batubwira ko bari kudutegurira kuduha channel cyangwa se gufungura channel nshyashya bazajya baducishizaho ibiganiro byabo. Ndetse ikindi kandi twakubwira, aba umusore n'umukobwa rero ni abantu ubona ko bafite urukundo rw'umwimerere rwose, aribyo bagira ngo baganirize Abanyarwanda, baganirize abakiri batoya uburyo ushobora gufata icyemezo cyo gushinga urugo ukiri mutoya cyangwa se ku myaka yawe rwose, bakugire inama y'uburyo ushobora gutegura umuryango wawe, ejo ukazagira umuryango mwiza cyane kandi umuryango ubereye u Rwanda. Ni Fabrice na Akansiridara rero, ku myaka yabo bazaza ngo bayitubwire. Badusabye ko tutazabivuga kuko bari hafi yo kuba bategura.